Mbashimire kandi mbahe ikaze mwebwe mwese mwahisemo gukurikirana Amabanga y'Urukundo TV, mbibutsa yuko Amabanga y'Urukundo TV abagezaho ibiganiro bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere ndetse n'ukuntu wakubaka urukundo rugasagamba, bityo umuryango wacu nyarwanda cyangwa nawe uri ahandi hose ukabasha gukura mu rukundo ndetse rukaramba. Reka mbabwire rero yuko mwebwe mwakanze subscribe tubishimira cyane, nibutsa namwe mutarakanda subscribe yuko mwakanda subscribe, ni ukujya munsi y'iyi video mukareba ahanditse subscribe cyangwa s'abonner ku bakoresha ururimi rw'Igifaransa, kandi ntimwibagirwe no gukanda ku kazogera kugira ngo mujye mubona notification uko dushyizeho ibiganiro byacu umunsi ku wundi. Reka mbabwire rero yuko uyu munsi tubafitiye ibice bigera kuri bitandatu wakora ku mukobwa cyangwa umugore maze agahita abishaka cyangwa se agahita ashaka ko mukorana imibonano mpuzabitsina. Reka rero mbibutse yuko ubundi hariho ibice by'umwihariko umuntu akoraho ku mubiri w'umukobwa cyangwa ku mubiri w'umugore maze agahita abishaka. Reka rero ku ikubitiro hari igice cy'amabere. Burya amabere y'umukobwa ni ikintu gikomeye cyane, ni ukuvuga ko iyo umuntu w'umuhungu cyangwa umuntu w'igitsina gabo akoze ku gitsina cyangwa umuntu w'igitsina gabo iyo akoze ku mabere y'umukobwa, ubushagarira buhita buzamuka maze ako kanya agahita yumva ashatse gukora imibonano mpuzabitsina. Rero igice cya kabiri wakora, reka nkubwire ngo uzahirinde cyangwa se uhakore mu gihe cyose uzaba ushaka yuko umukobwa cyangwa umugore aguha ku gitsina. Ahangaha rero handi wakora ni ku bibero. Ibibero by'umukobwa cyangwa se amatako y'umukobwa cyangwa umugore, burya nabyo ni ibintu bikomeye cyane. Ubundi birazwi yuko ku matako cyangwa ibibero by'umukobwa haba hariho amaribori, aba yarariboye. Rero iyo ukozeho ubushagarira buhita bwirukanka umubiri wose, agahita yumva ashatse gukora imibonano mpuzabitsina. Tutabatindiye rero ku mwanya wa gatatu tuhasanga mu ntege z'umukobwa cyangwa intege z'umugore. Burya intege z'umukobwa cyangwa intege z'umugore ni ikintu gikomeye cyane gituma agira ubushake bwo gushaka gukora imibonano mpuzabitsina. Rero wowe ushaka gukora imibonano mpuzabitsina, jya umenya yuko mu ntege cyangwa se mu ntege ari ahantu hashobora kugufasha cyane kugira ngo umukobwa cyangwa umugore agire ubushake bwo gushaka gukora imibonano mpuzabitsina. Igice cya kane wakora ku mubiri w'umukobwa cyangwa umugore agahita agira ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina ni imisatsi y'umukobwa cyangwa imisatsi y'umugore. Burya ni ikintu gikomeye cyane, nukora mu mutwe w'umukobwa cyangwa umugore bizatuma ahita agira ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina ako kanya. Reka ku mwanya wa gatanu tukubwire yuko hariho ibiganza. Burya mu biganza by'umugore cyangwa umukobwa, nufata umukobwa ukamukomeza byaba ngombwa ukamushima mu ntoki cyangwa ukamurya akanyunguti, uzajya umenya yuko uri gutuma agira umushyukwe uteye ubwoba, uzajya umenya yuko uri gutuma ashaka gukora imibonano mpuzabitsina. Rero niba udashaka gukora imibonano mpuzabitsina ujye ubyirinda, ntukajye ufata umukobwa cyangwa umugore mu gihe umuramukije ngo mukomeze cyane, uba ugomba guhita umurekura kubera yuko ni kimwe mu bice bituma ashaka gukora imibonano mpuzabitsina. Reka ku mwanya wa gatandatu rero tukubwire yuko tuhasanga igitsina cy'umukobwa. Burya gukora ku gitsina cy'umukobwa uri umugabo, uri umusore cyangwa se uri umuntu wese w'igitsina gabo, bituma ahita agira ubushagarira bukomeye cyane bwo gushaka gukora imibonano mpuzabitsina. Reka kandi ahangaha tunabibutsa yuko iki ari cyo gice cya nyuma ushobora gukoraho mu gihe ukarisa cyangwa utereta umukobwa, ukaba wizeye neza yuko niba ubikozeho, niba umukoreye ku gitsina, ukamenya neza yuko byanze bikunze burya umukoze ahantu hatuma agira ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina. Reka rero mwebwe mwese mukurikira Amabanga y'Urukundo TV, tubabwire ngo mukomeze gukurikira ibiganiro byacu kandi mwibuke gukanda subscribe munyuze munsi y'iyi video, maze mugakanda kuri iryo jambo ryitwa subscribe, ntimwibagirwe ndetse no gukanda ku kazogera kugira ngo mujye muhora mubona ibiganiro byacu uko tubishyizeho. Kandi nibutsa mwebwe mwese mushaka kugira ibyo mutubaza yuko mwakandika muri komenti, Kandi ntimwibagirwe no gukora share ndetse no gukanda like kugira ngo musangize bagenzi ubumenyi ku byo bashobora gukora cyangwa ku byo bashobora gukoraho bigize umubiri w'umukobwa cyangwa umugore, maze agahita abishaka. Murakoze cyane, ciao ciao.